matafari yimeze kuri ya rwose nyagasa niko imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakere nta no kwa muganga hano ntago abonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere ryihuta pe Reka mbaye ikaze mwe mukuri iki kiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara. Kuva tariki ya 25 Gushyingo mu karere ka Gisagara kimwe mu Rwanda hose muri rusange hatangijwe igikorwa cy'imizi 16 yahariwe kurwanya ihohoterwa rikorerwa mu muryango. Igikorwa cyasojwe kuri wa 5 tariki ya 8 Ukuboza 2017 cyaranzwe n'ibikorwa byinshi byose bigamije kurandurana n'imizi ihohoterwa mu muryango nyarwanda. Mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi turebera hamwe ku igikorwa cyagenze mu karere ka Gisagara ndetse twumva ubuhamya bw'imbanza bigwiza teye intambwe zikava mu bikorwa byo guhohoterana zikagana mu kubana neza Diteo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese Kuva mu mwaka w'1990 mu Rwanda habaho imizi 16 yahariwe kurwanya ihohoterwa. Ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane ikorerwa abagore n'abana n'izwe mu nzitizi zibangamiye uburenganzira bwa muntu. Mu karere ka Gisagara naho ku bufatanye n'abafatanyabikorwa banyuranye iyi minsi 16 yakozwe mu byinshi bigamije guca ihohoterwa ndetse hafatwa n'ingamba zo gusigasira umuryango nyarwanda. Uyu mwaka insanganyamatsiko yagiraga iti turwanye ihohoterwa rishingiye ku gitsina duhana abarigizemo uruhare bose twabashije gutanga ubutumwa butandukanye bujyanye no kurwanya ihohoterwa cyane cyane rishingiye ku gitsina kuko twabibonye umuryango urimo ihohoterwa n'amakimbirane ntabwo ubasha gutera imbere iyo umuryango utabanye neza hari ihohotera undi ni ukuvuga ngo umwe muri bo aratsikamirwa wa ryaterambere ry'umuryango ntigerweho yaba ari umugabo cyangwa ari umugore cyane nubwo tubona ko umugore ari uhohoterwa kandi umugore niwe mutima w'urugo iyo rero muri sosiyete nyarwanda umugore agaragara nk'ufite intege nke nk'umunyantege nke ariko kandi akaba ari n'umuntu ukomeye kuko niwe ukorera urugo niwe muntu burya uzamura urugo akazamura abagize umuryango iyo rero urugo rurimo ihohoterwa haba ari ku mugabo haba ari ku mugore ndetse no kubana ntabwo babasha gutera imbere ndetse n'igihugu muri rusange zimwe mu ngamba dufite nuko harimo kubanza kwigisha kugira ngo abantu babashe guhindura imyumvire nkuko mwabibonye habayeho kwigisha ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye ni ukwigisha mbere ya byose kumvisha umuntu ko uburenganzira bwe bungana n'ubwa mugenzi we tukabumvisha ko batabasha kugera ku iterambere igihe cyose bafitanye amakimbirane mu muryango kuko iyo abagize umuryango babanye neza babasha kwicara bakajya inama bakabasha gutekerereza urugo bakabasha gutekereza umuryango muri rusange ndetse n'igihugu bikakigiraho ingaruka nziza muri iyi minsi 16 kimwe mu byakozwe mu gucihohoterwa mu karere ka Gisagara ni ibiganiro mu miryango byanyujijwe mu nama z'abaturage gusa nubwo byashyizwemo imbaraga cyane muri iyi minsi 16 mu karere ka Gisagara imiduka nziza mu miryango zigenda zigaragara umunsi ku wundi kubera ingamba zafashwe mu guhangana n'ihohoterwa maze buri gihe ibikorwa byo kurwanya ihohoterwa bigakorwa mbere nari mbayeho nabi n'umuryango wanjye byari bimeze gute rero umugabo yaranywaga agasinda ntagira icyo yinjiza mu rugo abana bakaburara singira agasabune ko kumesa ariko ubu ngubu kubera inama tugirwa tugahugurwa ubu nta kibazo kiri mu rugo umuryango wanjye tubanye neza umugabo wanjye nta kintu bita aranyambika nkabona agasabune abana bakarya ndetse bakaniga nta kibazo kubera ubuyobozi imyaka twarahingaga simenya aho iciye ariko uyu munsi imyaka turahinga tugasarura tugashyira mu rugo nk'umutware wanjye w'urugo ntagira ikibazo nkaba ari ngenzura imyaka tukayirya neza nta kibazo tukajya inama njye n'umugore wanjye tubanye neza ariko mbere umushinga utaraza ntabwo kubana neza kwa tuzi icyo ari cyo nuko umushinga waje ukatugenera amahugurwa n'umugore n'umugabo batugira inama baraduhugura twumva icy'amahugurwa tugikuye mu mahugurwa
bitatugikoraho tukigenderaho kugera uyu munsi nge n'umugore wanjye pe ntabwo twari kwiyogoshesha ko bibaho twari tuzikomeza ko bibaho twari tuzikwambara inkweto ko bibaho ariko uyu munsi umuntu arambara urukweto akagenda yogoshesheje none ikindi nkaba nari gucumbitse ariko uyu munsi wamushinguze uyu munsi mfite inzu none uyu munsi ntabwo gicumbitse ntawe ukinyirukankana ngo nshishuro uyu munsi ndatahaho naha hitwa iwanjye nubwo bitarashyira ijana ku ijana ubu mu karere ka Gisagara barishimira ko ubuharike buri kugenda bushira maze ihohoterwa rishingiye ku gitsina ahanini ryaterwaga nabwo naryo rikagabanuka ikintu kijyanye n'ihohotera muri uru murenge uyu murenge wari ufite ihohoterwa cyane riyerekeye n'ubushoreke hakazamo n'ubusambanyi ubuharike ntabwo bwari bukabije cyane ariko mbere byari bikabije cyane ku buryo wari nk'umuco wagira ngo abagabo bose bagombaga kugira gushaka umugore wa kabiri aribwo twita ubushoreke twahitaga tugaragaza ya miryango tukayisura tukayikorera ubuvugizi kubera ko umurenge wacu ibyo byari bisaga nk'aho byawudindije ukabona abantu abana bari barasubiye inyuma ntibige neza kubera ubushoreke abana ukabona ntibitabweho ariko ubu ngubu kubera ko twabirwanyije ubona abana bariga neza ubona ababyeyi bambaye basa neza ukabona barumvikanaho n'abagabo babo iterambere ririho nuko bari guhinga imyaka noneho bakayisarura neza badacurana ku buryo ubona niyo tugeze mu ngo zabo usanga iyo miryango yariteje imbere mu kugera ku ntego zo kurandura ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu karere ka Gisagara ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bwahisemo kwinjirana muri uru rugamba n'abafatanyabikorwa bako barimo na Concern Worldwide mu kugera ku bantu benshi ngo bahabwe ubutumwa konserine yifashishije imikino maze abareba bakishimira umukino ariko kandi n'ubutumwa bakabutahana ubaha amashyigara n'igikorwa cyiza cyane ikijyanye n'ihohoterwa ikijyanye n'amakimbirane mu ngo muri konserine tugifata nk'ikibazo gikomeye kitatuma umuntu atera imbere ari nayo mpamvu ubona ibikorwa nk'ibi ngibi natwe tuba twabishyize imbere kugira ngo tubifatanye bityo imyumvire izamuke tubane neza mu ngo zacu hanyuma dutere imbere hari n'izindi nyigisho tugenda dutanga ku miryango abagabo n'abagore zibafasha kugira ngo bafatanye bacunge umutungo hamwe bafatanye mu iterambere ryo kurera abana imirire myiza n'ibindi ibyo byose tubikora tugamije kugira ngo babane neza none ibyo bakora bibateze imbere rero n'iby'igiciro kinini cyane kubona ubwitabire bungana butya bw'abaturage kandi no gushyigikirwa n'ubuyobozi kugira ngo icyo gitekerezo icyo gikorwa gitere imbere muri uyu mwaka rero twari twifuje n'ubwa mbere twari tubikoze gufatanya n'inama y'igihugu y'abagore gufatanya n'akarere muri ubukangurambaga bwimbitse ariko tubinyujije mu mikino niyo mpamvu twateguye uyu mukino w'umupira w'amaguru hagati y'imirenge yombi dukoreramo tuzanabikomeza n'umwaka utaha kandi imirenge ishobora kuzaba yariyongereye bivuga ko abakinnyi bagomba kwitegura neza kuko irushanwa ry'ubutaza aba rikaze kurusha iry'uyu nguyu umuryango nk'ubuzi kamere w'imbaga y'abanyarwanda ni umusingi w'iterambere rirambye bityo ugomba kwitabwaho ibi ngo niyo mpamvu umuryango uhabwa agaciro ukarandurwa mu ihohoterwa udafite umuco uba warawuburiye mu muryango udafite ibyiza biba byaraburiye mu muryango niyo mpamvu nyakubahwa perezida wa repubulika aha agaciro umuryango aha agaciro umuco nyarwanda dutangirira mu muryango ntacyo rero wageraho kitahereye mu muryango ariyo mpamvu tugomba gufatanya twese kugira ngo turwanye ihohoterwa rishingiye ku gitsina duhana abarigizemo uruhare bose by'umwihariko umuryango muzi neza kugizwe n'umugabo umugore ni iki n'umwana abo bantu rero ntibashobora gutera imbere harimo ihohoterwa ariyo mpamvu tugomba gufatanya twese kugira ngo turirwanye buri wese kugira ngo abashe kubaho neza reka mbashimire mwe mwanjye natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi aho twarebeye hamwe ibikorwa byakozwe mu minsi 16 yahariwe kurandura ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu muryango nyarwanda ikiganiro nk'iki ni ubutaha ukeneye ibisobanuro birambuye wasura urubuga rwa interineti rw'akarere ka Gisagara
www.gisagara.gov.rw. Dore Theo Blaise Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.